Ngiye ku isi, uri kumva se? Boro ngira tu, ubukungu bwanjye ni life yanjye. Ikizaruta ubuzima bwanjye ni umuryango ngiye nzacreatinga ukomoka kuri ngewe, umuryango nzireme, nibwo buzaba ari ubukungu bwanjye tu. Niyo mpamvu nta n'umuchéri ngira, nta mukunzi ngira, kuko abubu ntibabashimira mu iriro, uri kumva se? Ngewe nshobora kuba mfite urukundo, ariko washaka kuba ufite amafaranga, kandi ufite amafaranga ni wa wundi muzabana, uri kumva se? Nakagukontororesha ikofi. Ariko ngiye kubw'urukundo urwamuje nawe, bitewe n'uko nanjye nakwiyumvishaho n'uburanga bwawe bunkurura, njye nzagutsimbararaho bitewe n'icyubahiro wampaye tu. Hari umunsi inyenyeri zaka tu, kuko uwihebye ntasarura, ahita acika intege, ntagumye kuhira ibyo yahinze. Nge siwezi kurudi nyuma, matunda iko mbere. Ihame ryanjye ni ukugendera ku mategeko ya leta, kuko ubuyobozi bushyirwaho na Nyagasani. Ubwo ni imbere cyane nyine, ariko rirajura abantu bajyamo ukabona bari kure, ariko uzi ahantu wowe bakwikubitira imva y'400,000 bakayiguhaye kuri ino si, ukihigira ubuzima, ariko wowe bakagushingura ahantu bampambye mu kirago bakayama ndihoze ko agahinda karongora indushyi n'ubwiza. Rega ntibubuze indushyi ku ruhare ko rwa rukundo njya sinzi niba barubona mwana. Kubaho neza nibyo byanungura, ariko kubaho nabi ntabwo njye byanungura, kuko tu mu buzima bwanjye, uri kumva, impuhwe nazibonye hake. Ahubwo nshimira abanyeretse urukundo, umutima wanjye uzirikana nta gikorwa mfite kubikoraho nyine tu. Ntabwo nabibaga, ariko tu bo bajye banezezwa n'ibyo bakora, kuko bagira uko bankura mu icuraburindi ry'ahahise. Njyewe ikintu nabwira rero buri kiremwa cyose kinkunda tu, kinanyereka n'urukundo, kijye kirinda uburyarya kandi gitsimbarare ku mahitamo yacyo. Wewe nuhitamo nabi nyine tu, nuhitamo nabi uzaba nyine wihemukiye, ariko we niwuhitamo neza, ikintu cy'ingenzi kuri wowe uzagira icyo wiyubakaho. Hari umuntu utambuka mu abantu, baca mu nzira ari babiri batandukanye. Hari ucaho agahabwa induru, ariko hari n'ucaho agahabwa impundu. Ngewe rero bamvugirizaga induru, ariko noneho wa wundi watambutse bamuha impundu, nanjye tu nkavuga ati: "Se ni iki bubahira uriya muntu?" Kugira nanjye nisanure, menye amakosa yanjye, nkahita ndeba wa wundi bashima. Ariko noneho njye nahigaga amakuru kugira ngeze kuri wa wundi noneho bashima, nkareba ikosa rye. Nta muntu utajya ugira intege nkeya ze, n'uyu n'umwe. Imitima yababajwe ntijya ikira, ahubwo ni uko yirengagiza. Uzi ko uhabwa igihano cy'urupfu ku bihugu bibaho, ariko mère wawe we wenyine akaba ari wowe uhagera, akaba ari wowe uhagera tu, we wenyine hahandi isi yose yagutereranye, ariko niwe uhatera intambwe akahita ahigira, akavuga nyine tu, akakwihanganisha, akanagufatisha no kuri Bibiliya, akagusubiza ibyiringiro, akubwira ati: "Aho ugiye n'ubundi si wowe wenyine uhagiye, hari umubyeyi urutuza." Njye niziza n'umunsi w'abagore, nanahereza tu amahoro ku babyeyi bagize imitima ikomeye b'abapfakazi, bakarera abana babo bakaba babakujije nk'uko nanjye kimangwemo nkuze, urakumva se? Byose ni ubutwari buturuka ku babyeyi. Hari umunsi inyenyeri zaka tu, kuko uwihebye ntasarura, ahita acika intege, ntagumye kuhira ibyo yahinze. Njye siwezi kurudi nyuma, matunda iko mbere.